inzu ndimo ni inzu ya munani ngiye kugira imyaka 9 nashatse ubu giye kora wasanga buri mwaka ari inzu buri mwaka ari inzu buri mwaka ari inzu naho iryo shuri ryanye ndi kwiga ryo gukodesha wajya kumukumbwa ntamamagaye umukozi w'ima ngo sengerenge imana impinzu reka imiteto nge ndayigira arere ariko mureke mbabwire baroko ibintu mwamwigira ni ibiki